chapu chanji. Nani wanjuri he? Kati yangu au kati ngayes? Niko sha byagenze bite ko nafunguye? Haje umukobwa arambira ngo dufungure dukore nta kibazo. Urambira ahantu wasira amafaranga bitaraba bibi. Nyine reka gusobanura. No uratubanurira iki? Guta wa mwari amafaranga ugize ukamunsi. Serge, nakoroje ndikubikane. Nanjye reka kugira nyine si wambashije.